umuziki w'abadamu cyangwa se w'igitsina gore muri rusange w'abakobwa urimo kugenda hari ikihinduka hari intambwe ubusanga noneho abakobwa bitinyuka bagerageza kwitinyuka nubwo bitaraba ijana ku ijana ariko nibura ubu ngubu usanga ubona hari abana benshi bafite inyota yo kugera ku cyo bashaka yo kugera ku rwego nyine nabo bakwitwa abahanzi bakomeye cyangwa se ku rwego rwo gufungura impano zabo nubwo bitaraba bataragera ku kigero cy'abagabo cyangwa se cy'abasore ariko ntago ubu ngubu ari bibi cyane bimeze neza ibintu byo kuba hari abahanzikazi cyangwa se abakobwa muri rusange bashobora gucibwa intege n'ibintu babona mu muziki batangiye bikaba byabaca intege harimo nka ruswa ishingiye ku gitsina nanjye narabyumvise ariko rero ntago nta buhamya mbifitiye kuko njye ntago byambayeho ariko rero hari abandi nigeze kumva bavuga yuko ibyo bintu byaba byarababayeho rero mu by'ukuri umuntu ushobora gukora icyo kintu umuntu ushobora kuba yaba inzitizi y'iterambere ry'umuntu kubera gushaka kumusambanya cyangwa se kumwaka iyo ruswa kugira ngo abashe gutuma impano yigaragara ibyo ntago ari ubumuntu nta nubwo ari ntago ari ubumuntu ntago ari ubupfura rero hari umuntu ushobora guterwa ikibazo nabyo cyangwa se agacibwa intege nabyo nako si hari umuntu wese yacibwa intege nabyo gusa nanone burya ikintu cya mbere mu buzima gishobora gutuma ibintu byose ubitsinda ni ukumenya kuvuga oya mu gihe gikwiriye ashobora kuzana ibyo bye niba ari umuntu runaka ukeneyeho serivisi agashaka ko mubanza kuryamana ariko burya uvuze oya nta kintu yagutwara ntago ari we iyo serivisi kuyikemura biba bigarukiyeho gusa icya mbere nyine ni ukubanza kumenya yuko atari we iyo serivisi igarukiyeho ko abyanze akashaka iyo ruswa ishingiye ku gitsina ushobora kubona undi muntu ubigukorera gusa nk'uko nari mbivuze bisaba kuba tafu hanyuma kandi niba ari oya yawe nk'umukobwa ikaba oya mu gihe gikwiye oya itavuguruzwa